Hey, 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 mumeze mute? Munsi natembereye ahantu. Ni ahantu heza hari nature. Hey, what nature! Reba urebe, ngenda nabereka, nagiye mfata utuvidewo, nuko nyine hari ahantu nageze nkanibagirwa. Nagiye nibagirwa no gufata utuvidewo vraiment. Ariko urebe utuntu tu escalier ndimo kuzamuka ngenda, urabona ni mu biti, hameze nko mu gashyamba ukuntu. Hariya hepfo murabona ikiyaga, kiriya ni ikiyaga. Noneho ubundi twahageze, utu tuvidewo nyine nadufashe nyuma bamaze kutwakira, ariko nyine twahageze baratwakira, turifotoza. Tumaze kwifotoza none rero dufata utuvidewo. Aha reba, what is this animal? Oh, kino gisimba murakizi? Njye ni ubwa mbere nari nkibonye. Donkey. Umva mana yanjye, do irebe neza, reba aha hantu ni heza. Mbwira ahandi hantu wakibonye iki gisimba sha. Ahandi hantu wakibonye uhashyire muri comment. Reba ukuntu gituje sha. Nta mahane, reba niryamiye. Mbega dore ibyishimo nagize uyu munsi. Aha hantu do, reba inzu, reba wati, dore inzu, mama ke na mama sha. Aha hantu ni heza pe, nahakunze pe. Noneho rero turangije kwifotoza, do twagiye kwitwarira ubwato. Ndebera sha aha hantu. Do umva, twatwaye ubwato, ushoboye nyine nta batwigishije, abatabishoboye, abatari babizi, hanyuma utinyutse akajyamo, akajya gutwara ubwato. Urabona uwo we yari asanzwe abizi, uwo twari kumwe n'inshuti yanjye nyine nawe twe twajyanye, we yatwaye. Aha reba koga, dore sha, dore amazi yaryoshye, numva nanjye nasimbukiramo kandi ntabyo nzi sha. Reba kwibira. Aha ubwo rero turangije, harimo n'ibiti. Ku rutare ahubwo reka nze hari indimu, ipera. Hari avoka, noneho amapera. Muze mbahe. Dore kwari kugenda ukicira ukarya. Aha ngaha ubwo nari mbonye udupera. Baze mbahe basubire ncira kwicara. Abana. Noneho ndangije kubacira, urabona bwari bunije, turangije turataha.